Nongeye kwirirwaho neza family aho muri hose nizere ko mumeze neza nange meze neza narimba kumbuye iminsi myinshi cyane uyu munsi rero ndashaka kugira ngo tuganire ku rukundo abantu benshi baranyandikiye bambwira bati Natasha please turashaka kugira ngo utugarure kuri topic y'urukundo uyu munsi rero nagarutse mbafitiye inkuru nziza cyane ku bantu bayifuje kugira nyivugeho kundana uri kure y'umukunzi wawe nizere yuko murayikunda iyi topic ni nziza cyane niba wifuza gukundana n'umuntu uri kure yawe umukunzi uri kure yawe hari ibintu ugomba gukora hari ibintu rero ngiye kubaganirizaho ugomba kubona muri we kugira ngo by'ukuri ufate decision yo guti ya nuriya niwe nshaka kugira ngo nshyire mu rugo iwanjye ikintu cya mbere rero navuga ahangaha ni ukuba transparent ku mukunzi wawe murazi nk'akayungurizo nyine yuri kureba akayungurizo ubureba ibintu biri inyuma ya kukayungurizo so ahangaha ndashaka kuvuga ngo iyo ufashe decision yo kuvuga tugiye gukundana n'umuntu uri kure yawe ni byiza yuko umubera nk'akayunguruzo yakubona akibona nawe muri makeya ahangaha bivuze yuko mugomba kuvuga buri kintu cyose nta kintu uhishe inyuma nta kintu uhishe imbere ibintu byose mu by'ukuri mukabiganiraho kugeza yuko wifungura ukabyira uwo mukunzi wawe cyangwa iyo nshuti yawe upanga kugira ngo muzabane ukayibyira buri kintu cyose ngiye rero ubonye yuko uwo mukunzi wawe mwibonanyemo ubona yuko ntacyo yikinze by'ukuri uyu muntu ndabona ari honnête kuri ngiyewe uyu muntu ndabona yuko nta kintu anyihishe inyuma kandi kintu ugomba kureba umwanya wo muntu aguhereza uwo mwanya ungana gute ese mu byukuri agura amayinite akaguhamagara ariko amayinite yo nta nubwo tucyakenere cyane kuko dufite za WhatsApp zarateye so WhatsApp wayikoresha uhamagara uwo mukunzi wawe hari ama app menshi yadutse ku buryo guhita ubona uwo ukunda byoroshye cyane utiriwe ugura ayo amayinite so uwo mwanya aguhereza nawo ni kimwe mu bintu bishobora kukugaragariza yuko koko one day uwo muntu ari seriye koko ko mushobora kuzabona nana mukabana ikindi ushaka kumenya ahangaha ni mu biganiro muba muganira nawe hari ibiganiro uganira n'umuntu ako kanya ugahita umenya uti uyu nguyu intego ye ni iyingi ibingibi ni byashaka n'ibingibi ni byashaka so mu kuganira nawe akenshi nabyo urabimenya uti uyu muntu hari ikintu ashakaho hari vizio ari kumbonaho kwihangana nicyo gukundana n'umuntu uri kure yawe nticyoroshye cyane so bisaba ukwihangana ukomeye cyane bivuze yuko uritanga muri buri kintu cyose kuko niba byoroshye kuba ukundana n'umuntu uri kure yawe akenshi ubukeneye yuko mujya hanze mukora ama activity atandukanye muri kumwe rero mu gihe ari kure yawe ntibiba byoroshye yuko buri muntu wese abishobora kuko rimwe na rimwe wiyumva yuko ufite irungu uri wenyine nta kubona umwanya uhagije wo kuvuga uti turasohotse turamenyanye so ukagira cya kintu cyo kuba uri lonely akenshi habonekamo ibigeragezo byinshi cyane ugasanga hari amatentation hari abantu benshi baba bakwiruka nkaho so ni ibintu nabyo byo kwihangana mu gihe ukundanye n'umuntu uri kure yawe so wiga kwihangana kandi ukiyubaha muri uko kwihangana kwawe uburimo nako hari igihe ucika intege cyane muri ibi bihe igihe ari kure yawe ni byiza rero kwibuka mission ki ufite iyi relationship yanyu so ibyo nabyo ni ibintu bishobora kukubaka ukavuga uti one day uyu muntu ndabona koko yujuje buri kintu cyose nifuza arankunda by'ukuri so ibyo ntibiguca intege cyane ahubwo bigatuma ugumya kwihangana kugira ngo iyo mission yawe uzayigereho umunsi umwe ikindi kintu rero cyagufasha ni kuganira buri munsi uko bishoboye cyane
ugafata umwanya ukaganira. Communication nicyo kintu cya mbere navuga cyubaka relationship y'abantu batari hamwe. So mu kuganira wakoresha email, wakoresha telefone, ikintu cyose cyatuma uguma in touch n'uwo muntu wawe ni kimwe nacyo mu bintu bishobora gutuma urukundo rwanyu rukomeza, kandi umunsi umwe mukazagira kuri izo nzozi zanyu zo kuvugwa muti reka tubane ndabona igihe kigeze. Ikindi kintu uvuga ahangaha, mu gihe ubonye yuko koko umubano wanyu uri serious, waciye mu maetape atandukanye muri bya bigeragezo, ukagumya kwihangana, mukumva uri wenyine ukagumya kwihangana, ndabona ibintu koko hari aho biri kutuganisha, reka uyu muntu mubyire umuryango, mwerekeye abavandimwe banjye, kubera yuko ndabona koko uyu nguyu nari ntegereje nta wundi. Ikintu cya nyuma rero navuga ahangaha ni uguhita wambika umukobwa wawe impeta, ukavuga uti uyu ndamwegukanye, uyu niwe wanjye. Ahangaha rero wambitswe impeta ni ukumenya yuko utanze umutima wawe ku wundi muntu, ukirinda kuzamushavuza n'umunsi n'umwe, ukavuga uti uyu niwe kabisa, nari ntegereje ndamubonye, nta kuzongera kugira nta magemu y'iruhande, abantu baba bacisha hirya bacisha hino, ukamenya yuko wahaye umutima wawe umuntu umwe, ukamurindira kugeza umunsi uzamubona. Ibyo ngibyo rero nashaka kugira ngo mvugeho, igufasha kugira ngo relationship yawe ibe ikomeye, kandi izabageze ku kintu mwembi muba mwifuje. Nawe niba ufite rero izindi tips wampa aho hasi muri comment, ndazikeneye kugira ngo dusharinge nk'uko duhora dusharinga ibintu byacu hano kuri YouTube. Ndabakunda cyane, naho ubutaha Imana ibarinde cyane. Bye bye.